Mwaramutse nshuti bavandimwe mudukurikirana buri mwanya ndetse buri segonda hano kuri Ndera TV imbaraga z'amasenga. Mwaramutse nshuti bavandimwe mudukurikirana kuri Ndera TV imbaraga z'amasengesho, kuri microphone muri kumwe nanjye Dr. Manzi nugiye kubagezaho amakuru y'uno munsi. Hanyuma ndabashimiye cyane mwebwe muduteze yombi ndetse na buri wese kuri support yiwe kuba mudukorera subscribe, like ndetse na share mutaza wema ndetse no kutugira n'inama ndetse hamwe n'umutekano. Shimiye cyane. Tukaba tunashimiye ndetse n'abashinzwe umutekano government kuba idohereza uburenganzira bwo kugira ngo tubashe gusesengura amakuru ndetse n'ibindi byose bikenerwa ku gihe. Hanyuma ko nababwiye ati kuri microphone muri kumwe nanjye Dr. Manzi umwana w'Imana, niba muri kumwe nawe ku munsi wa none. Amakuru y'uno munsi tugiye kubagezaho ni amakuru y'ibihuha biriho, cyangwa se rero ntabwo ari ibihuha, ni amakuru y'ukuri nkuko byatangiye kera ari ibihuha, ariko ku munsi wa none akaba ari amakuru nyakuri. Amakuru yacu y'uno munsi nkuko nababwiye yuko tugiye kubagezaho ni amakuru n'ibyerekeranye na LSCC. Muri bamwe cyangwa se muri benshi batuye mu bihugu bitandukanye, nagiye mvuga mu bihugu muzi, ni bamwe mu banyamuryango bari bamaze iminsi cyane bakoresha urubuga koranyambaga cyangwa se social media ya LSCC. Mu gihe bari bamaze iminsi myinshi cyane batangariza bitotomba cyangwa se bidoga bavuga yuko LSCC bamaze iminsi bakora cyangwa se clocking in ndetse na out. Ku bantu babizi cyangwa se ku banyamuryango barabizi icyo bisigura clock in na out, ariko bakaba bamaze iminsi myinshi cyane bitotomba cyangwa se bidoga bavuga yuko nubundi nubwo clocking in na out, ariko ntago bemerewe kuba bashobora ku withdrawing cyangwa se gukuramo amafaranga yabo babashije gukorera. Nyuma yabwo kuko byari bimaze hafi amezi nk'atatu cyangwa se amezi menshi tutabashije kuvuga, nibwo ejo cyangwa se ejo saa sita z'ijoro twari turi mu nama yabashije gukorerwa n'abanyamuryango cyangwa se n'abayobozi bakuru ba LSCC. Twaragize amahirwe nk'abanyamakuru kuba twabasha kuhaja, ndetse LSCC ikaba yaduhaye uburenganzira ndetse n'ubushobozi kugira ngo tubashe kwinjiramo. Ibimenyeshwa, LSCC ikaba yatangarije abanyamuryango bayo yuko ubu nyine gutangira ubu nyine zino tariki 10 hari harejo saa sita z'ijoro tariki 15 z'ukwezi kwa munane, ikaba yatangarije bamwe mu banyamuryango babo bababwira yuko gukuramo amafaranga cyangwa se ku withdrawing bidashobora gukunda nonaha, bivanye n'umutekano cyangwa se bivanye ndetse n'inama bari barimo umunsi w'ejo. Impamvu yatumye badashobora kurekura ayo mafaranga, mbese niye impamvu yatumye badashobora kurekura amafaranga cyangwa se badashobora kurekura amafaranga, nuko babashije gukora inama na government cyangwa se guverinoma nkuko mubizi, cyangwa se leta ikaba yabashije kubahereza amategeko cyangwa se ikaba yabashije gushiraho decision kugira ngo babashe gukomeza gahunda zabo, nuko babasha kwemeza cyangwa se babashe gukurikiza bimwe mu mategeko government yabashije kubasaba. Mbese ayo mategeko nayahe? Ikintu cya mbere kuba bakwishura umusoro, kubera yuko ni muri bamwe bakorera mu bihugu bigiye bitandukanye. Government ikaba yafashe decision kugira ngo akazi kabashe gukorwa, nuko babasha gutanga umusoro. Hanyuma kandi muri iyo nama kandi ibindi kandi byatumye habaho ihungabana cyangwa se byatumye bafata iyo decision yo kugira ngo babanze bahagarike, ni ukugira ngo babashe gutunganya cyangwa se babashe kuvugana na government yihariye, hanyuma bazobashe kurekura cyangwa se bazobashe gukomeza gahunda zabo na LSCC. Mbese itariki bafashe cyangwa se umwaka bafashe bakaba bafashe yuko ari nyuma y'imyaka 2, niwo buri muntu wese umunyamuryango cyangwa se buri muntu wese uzabasha kwinjira muri LSCC cyangwa se buri munyamuryango wese azemegwa kugira ngo abashe gukuramo amafaranga yiwe cyangwa se gukora icyo bita withdraw. Mbese ubu nyine turi 2025, ariko bakaba bamaze gusinya kontra yuko bazaba bemewe kuyakuramo gutangira 2027. Urumva ni nyuma y'imyaka 2. Iyo niyo decision ikaba yafashwe gutangira ubu nyine kuzageza muri 2027.
akaba ariyo decision yabashije gufatwa kuri RSC kugira ngo uzabashe cyangwa se buri muryango wese, buri munyamuryango wese cyangwa se buri mu customer wese cyangwa se buri muntu wese wemerewe kwinjira cyangwa se kwiyunga na RSC batangire gukora ibikorwa byabo. Urumva ni nyuma y'imyaka 2. Hanyuma kandi kubera yuko abanyamuryango abakuru cyangwa se abajejwe abakuriye RSC bakaba bavuze yuko badashobora gutererana abanyamuryango babo ba RSC ngo babashe kubasiga muri iyo myaka 2 yose, bakaba bafashe decision yuko bashobora gufungura urundi rubuga ariyo bita Nisco Service Current Crypto. Iyo ngiyo nayo basinge ikora gute, akaba ari cyo kimwe na RSC ariko iyo ubasha kwinjira amafaranga makeya, noneho iyo winjiye iyo utanze amafaranga bahita baguheza double mu gihe uri umunyamuryango. Niho wemere utanze nk'ibihumbi 3 bahita baguhereza 150, utanze ibihumbi 6 baguhereza amadolari 300. Ubwo ni urugero rwo kugira ngo babashe kwihanganisha bamwe mu banyamuryango ba RSC. Turabashimiye cyane mwebwe mwaduteze yombi, mwabashe kudukurikirana ano makuru yacu y'uno munsi ya RSC. Babwira yuko buri munsi ndetse buri segonda tuzatubagezaho amakuru meza kandi amakuru atari ibinyoma, amakuru ku gihe nkuko twabibasezeranije. Kuri microphone muri kumwe nanjye Dr. Manzi. Ni mu mwanya muto cyane tubashe kubagezaho sports, turabagezaho Coupe du Monde, abese qualification ya Coupe du Monde, turabagezaho ndetse na Premier League, turerekeza hariya mu Bwongereza tubagezaho Premier League, turerekeza hariya ndetse no mu Budage cyangwa se hariya muri Interland muri Pays tubashe kubagezaho icyo bita Bundesliga, turaje kandi tubashe kubagezaho La Liga.